ibintu dukwiye guhindura, hari imikorere ikwiye guhinduka, hari imyanzuro dukwiye gufata, hari ingamba dukwiye gufata, kandi tukavuga ngo buri wese ibi biramureba. Kureba wowe umupolisi uri mu muhanda, birakureba wowe musirikare uri hahandi, birakureba wowe depite uri mu nteko, birimo birakureba ibi bintu wowe wigisha ku kigo cy'ishuri. Tukabwira abantu ukuntu Imana igira urukundo, tukabwira abantu ko hari umuntu bafitiye umutima mwiza witwa Yesu, tukabwira abantu ko hari umuntu wabaruhura, tukabwira abantu ukuntu Yesu agira neza, aba yagaburiye twari dushonje tukabivuga, aba yambitse bari bambaye ubusa bakabivuga, ikaduha ijambo, abantu bakadukurikiranira mu byaro. Rimwe na rimwe nta n'amatelefone bagira, banabona telefone mega ntibazibone. Nkashaka kubabwira ngo dushingiye aho Imana itugejeje, dufite kwagura ubwami bw'Imana. Ndabashuhuje mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Amahoro y'Imana nabe muri mwebwe. Imana nibishimwe cyane kuko yaturinze tukaba twararangije umwaka kandi twarakomeje kugirirwa neza n'Imana mu mwaka watambutse. Turayishimiye Imana kandi turashimira n'abantu. Nawe ushimire Imana, ushimire n'abantu, kubera yuko nta na rimwe abantu batagenda batugirira neza, kuko nabonye ibintu byinshi duhuriramo n'abantu, kandi byange bikunde ibyo dukeneye byose tubihabwa n'abantu. Iyo ataguhaye akuguriza guha mwaguze, ariko no kubona uwo mugura nabyo ni umugisha. Hanyuma ahantu hose iyo ugiye kwa muganga uhasanga abantu, wajya guhaha ukahasanga abantu, iyo twicaye kuri kamera tuba turi kubwiriza abantu, mbese ibintu byose birimwe abantu. Turashimira Imana n'abantu. By'umwihariko kuri M.Charlene official ndabashimiye mbikuye ku mutima uburyo ki twagiye tubana muri uyu mwaka watambutse. Mfashe uyu mwanya ngira ngo mbashimire. Mwagiye muntera courage kandi mwanyeretse ko nshoboye, ndetse mwanyeretse yuko ibyo nkora bibagirira umumaro. Iyo umbwiye rero ngo ibyo nakubwiye cyangwa amagambo y'Imana nakwigishije n'impuguro wagiye ukurikirana zakugiriye umumaro, icyambere ubu mpaye imbaraga zo gukomeza kwigisha abandi batarumva. Urumva ko nawe rero uri umuntu w'ingenzi. Nagiye mbona comment z'abantu, ndavuga ni ikintu kimbabaza nuko aba bantu ntanabazi. Yego, ariko mujye munihishura munampamagare kuri telefone mba nashyizeho, tudavugane nanjye mbashimire, kuko hari n'igihe kubandikira ngo njye gusubiza comment bingora. Mwambereye imfura, mwambereye inshuti nziza, navuga ngo mwambereye ba Simoni nibwira ko ari wa mugabo wakiriye Yesu ku musaraba. Amagambo mwambwiye, ibikorwa mwakoze, ihumure mwampaye, ndabizi ko mwabikoze muri benshi. Narabizirikanye na za komenti zo kuntera courage, byose narabizirikanye mbiha agaciro. Nanjye iyo mfukamye niherereye ndi kuganira na data mu bintu njya saba ngo uko mwanteye courage, uko mwambaye hafi, uko mwifuje ko ntera imbere, mukifuza ko nkomera, mukifuza yuko nkiri bikomere, mukifuza yuko nkomeza kuvuga Imana, ndetse mukabigiramo uruhare. Namwe ndavuze ngo Imana izakomeze ibabe hafi nk'uko mwambaye hafi, izababe hafi mwebwe n'imiryango yanyu, kandi izabahe iby'imitima yanyu yifuza byose. Hanyuma uyu mwaka tugiye kwinjiramo, Imana izakomeze ibarebe neza, kandi namwe muzahirwe mu bibazo mufite, muzabone abababa hafi. Mujye mubikora rero, mujye mumpamagara, mujye munyandikira, mujye mungira inama, mujye mumba hafi. Imana izajya ibaha umugisha. Ndabashimiye rero abari mu gihugu cy'u Rwanda, mbikuye ku mutima ndabashimiye. Mwanyeretse ubushuti mu buryo butandukanye, kandi kuba mfite imbaraga z'Imana muri nge mwabigizemo uruhare, no kuba narakomeje buryo hari uruhare rwanyu rurimo. Hari abantu benshi bavuga bati nibiki bigukomeza mu bintu byankomeje byinshi, hamwe Imana igenda inkurira imbaraga, namwe murimo. Rero ndabashimiye abari mu Rwanda mu byiciro bitandukanye, abari mu bihugu by'abaturanyi, abari muri Afrika, muri Amerika ruguru n'epfo, abari muri Europe, muri Aziya, muri Australia,
abantu benshi, abayisilamu, abagatulika, abapatekote, abadivantiste, abahehe na hehe, abantu mwese ndabashimiye mbikuye ku mutima. Imana idakiranirwa, itibagirwa imirimo, nimugeraho mukeneye abantu, Imana izaba bategurire. Nimugera aho bikomeye ntimuzakomereke, nkuko mwatumye nanjye nemye, nkaba naratangiye umwaka nemye, nkaba nkushoje nemye, ndetse nzatangira n'undi nemye, ndetse nkusoze nemye, na Yesu azarinda aza ntarahitama. Namwe Imana izabahe gukomeza kwema. Ndumva rero shaka kubasobanurira, nari nabateguriye impuguro z'ibintu bitandukanye mwagiye mubikurikirana, n'ibindi muzabikurikirana kuko ntabwo birangiye. Mbategurira isomo ryavuga ngo mbategurira isomo rivuga ngo ibintu impamba y'umwaka, ibyo dukwiye kwitwaza, uko dukwiye kumera n'uko dukwiye kubigenza. Hanyuma babwira ibintu bitandukanye. Hanyuma nabateguriye irindi somo shaka kubanza gusobanuraho mu buryo bwo kugira ngo mbanze ndyumvisha abantu ibintu bigomba guhinduka, ibintu tugomba guhindura. Hari ibintu tugomba guhindura, kandi umwaka nushira ujya wibaza ibyo wawukozemo, hanyuma nutangira undi utekereza ibyo uzawukoramo. Ntukamere nka wa muririmbyi w'umunyarwanda waririmbye ngo ko mbona bucya bukira amaherezo azaba yahe, ariko wowe hubwo amaherezo ujye uyamenya. Nubona bukeye ugiye tugira ikintu upanga cy'uwo munsi. Uyu munsi rero ndashaka ko mbagezaho isomo ryo kubabwira ngo hari ibintu bikwiye guhinduka. Iri somo ushaka kubagezaho ni isomo rireba ibyiciro bitandukanye. Niyo mpamvu nuzajya ubona video isohokse ukaba wabona iyo video hari uwo ireba uzi iri kubwira, wayimwoherereza n'umugisha. Mureke mbabwire ba Kristo, nta yindi ntego dufite hano ku isi, nta n'indi misiyo twigeze duhabwa. Ibi ndabibwira abavuga butumwa bagenzi banjye, ndabibwira abahanuzi bagenzi banjye, ndabibwira abapasteri, ndabibwira abapotre, ndabibwira ababishopu, ndabibwira abahanzi bikorera ku giti cyabo, ndabibwira abantu bose bitiriwe izina ry'Imana. Ndashaka kongera kubibutsa mbabwira ngo nta yindi misiyo twigeze duhabwa n'Imana usibye yo kuvuga ubutumwa bwiza, tukabwira abantu iby'ubwami, tukabwira abantu ukuntu Yesu agira neza, tukabwira abantu ukuntu Imana igira urukundo, tukabwira abantu ko hari umuntu bafitiye umutima mwiza witwa Yesu, tukabwira abantu ko hari umuntu wabaruhura, tukabwira abantu ukuntu Yesu agira neza, abo yagaburiye twari dushonje tukabivuga, abo yambitse bari bambaye ubusa bakabivuga, abo yakijije ibyaha bari babifite bakabivuga. Hanyuma ibyo bintu tukabivuga, tukabibwira isi yose, tukabivuga mu mujyi ndetse no mu cyaro, tukabivuga mu bakomeye ndetse no mu boroheje, tukabivuga mu bo duhuje uruhu nabo tudahuje uruhu, tukabibwira abizeye tukabibibutsa, abatarizeye nabyo tukabibabwira, abantu bose mu byiciro byose bakamenya umugabo witwa Yesu. Nagira ngo mbabwire ngo niyo ntego dufite. Niyo mpamvu rero nifuje, kubera ibyo narebesheje amaso yanjye nabihuza na Bibiliya ngasanga twaratandukiriye, nifuzaga kubabwira ngo hari ibintu bikwiye guhinduka muri gospel. Hari ibintu dukwiye guhindura, hari imikorere ikwiye guhinduka, hari imyanzuro dukwiye gufata, hari ingamba dukwiye gufata, kandi tukavuga ngo buri wese ibi biramureba. Birakureba wowe uri kwa muganga hari ubutumwa wahavuga, birakureba wowe umupolisi uri mu muhanda, birakureba wowe musirikare uri hahandi, birakureba wowe depite uri mu nteko, birimo birakureba ibi bintu wowe wigisha ku kigo cy'ishuri, birakureba dogiteri na deregiteri
bose birabareba, abayobozi n'abayoborwa birabareba, biratureba hahandi twuriye indege twagiye kurangura, biratureba hamwe turimo gucururiza, birimo biratureba buri wese mu rwego arimo akwiye kubera Imana ambasaderi kugira ngo ubutumwa bwiza bugere kuri. Niyo mpamvu hari ibintu bikwiye guhinduka, kandi impamvu ndi kubashishikariza gukorera Imana nuko nibyange bikunde Imana tudashaka gukorera, Imana dukorera duca ku ruhande, Imana twataye tukimika ibindi. Ndabizi neza ku isaha n'isaha Imana tuzayikenera, kubera yuko hari igihe twese tuzateranyirizwa imbere ye, ababishaka n'abatabishaka, ababyemera n'abatabyemera. Ikintu tuzi tudashidikanya nuko tuzateranyirizwa imbere ye, kandi ngo amahanga yose azateranyirizwa imbere ye. Ubwo rero ahantu hose uri ubutumwa bwiza burakenewe. Hari ubutumwa bwiza bugusohokamo, ariko hari n'ubutumwa bwiza nawe ubwawe ukwiye kuba ubutumwa bwiza. Ibyo tukabiharanira, hanyuma twamara kubiharanira tukisuzuma, twabona turi kugenda mu nzira zitari nziza tukigarura, kugira ngo mbere yuko dutanga ubutumwa bwiza natwe duhinduke ubutumwa bwiza. Niyo mpamvu nateguye ibintu bitandukanye tugomba kuzahindura. Mu bintu nateguye tugomba kuzahindura, inga ndebe ibintu nateguye bigomba kuzahinduka nzagenda mvugamo. Ahanini ni mu buryo bw'umurimo w'Imana. Mu bintu tugomba kuzahindura mu buryo bwo kwita ku murimo w'Imana, kambariho mpera. Mu buryo bwo kwita ku murimo w'Imana nzabivuga mu buryo burambuye, hanyuma nzabwire abantu bafite amatorero, ngire n'abantu Imana yahaye impano zikomeye, yabaha impano zikomeye bakaba n'ibyamamare, bamara no kuba ibyamamare ikabaha n'amafaranga, ndetse ikabaha n'uburyo, ikabaha n'abantu. Ndashaka kuzabasobanurira ukuntu umurimo w'Imana i Kigali uniho uri kwibanda cyane. Dukeneye n'umurimo w'Imana ivugabutumwa ryo mu cyaro. Mbese nzabibutsa ko Yesu atigeze avuga ngo tugume mu murwa honyine. Muzasanga mwararangaye, muzasanga muri gukora umurimo aho udakenewe, mumbabarire. Muzasanga muri gukora umurimo aho udakenewe, muzasanga muri gutakaza imbaraga aho zidakwiye gutakara, muzasanga twaragumye Yerusalemu kandi tugomba kujya Samariya, tugomba kujya Yudaya, tugomba kujya no ku mpera y'isi, ntago tugomba kuguma mu murwa. Hanyuma ikindi nzavuga kwita ku murimo w'Imana mu mpande zose. Kwita ku murimo w'Imana mu mpande zose, nzareba abantu bafite impano zitandukanye, ni nabibabwiyeho ukuntu impano yaduhaye Imana ikatugira ibyamamare, ikaduha ijambo, abantu bakadukurikiranira mu byaro. Rimwe na rimwe nta n'amatelefone bagira, banabona telefone mega ntibazibone. Nkashaka kubabwira ngo dushingiye aho Imana itugejeje, dufite kwagura ubwami bw'Imana, tugakoresha ibiterane byo mu cyaro, tukareka kwibanda mu mujyi, ngaho muri Serena, ngaho muri stade, ngaho hehe ahantu heza twabaye abasirimu. Nzababwira ukuntu dukwiye gushaka inkweto ngufiya, ngufi, tukamanuka tukajya gukora ivugabutumwa ryo mu cyaro. Ibi bintu byo kwirirwa mwitekera i Kigali ngo mwakoresheje ibiterane, ntago Yesu yatubwiye ngo tugume i Kigali. Hanyuma ikindi nzababwira ukuntu kwamamaza Kristo bikenewe kuri buri muntu wese. Iyo umuntu agiye gukora ikintu runaka, business runaka, ikinyamakuru runaka, televiziyo runaka, ahantu bahahira runaka, kugira ngo abantu benshi bahayoboke, bitabaza imbuga nkoranyambaga, bagashaka ibinyamakuru kuri televiziyo no kuri radio, bagashaka n'izi za YouTube channel kugira ngo banyuzeho ibikorwa byabo barusheho kwamamara. Nzababwira ukuntu ibitangazamakuru bya Gikristo byari bikwiye kugira uruhare mu kwamamaza Kristo, ubwami bw'Imana bukamenyekana. Hanyuma nabo nzabibutsa ukuntu batari muri misiyo neza yo kwamamaza Kristo, nabo mbahwiture mbabwire ngo nimurebe ukuntu mwakora umurimo w'Imana, twamamaze Kristo. Hanyuma nzababwira ukuntu buri wese akwiye kubera Imana ambasaderi.
umuntu wese akabera Imana ambasaderi aho uri hose. Hanyuma ikindi nzarenzaho gifitanye isano n'ibyo navuze, nzashishikariza abagore n'abagabo kwita ku bana babyaye hatabayeho gusigana. Nifuje rero ko hari ibintu bikwiye guhinduka. Mwabantu mwe, ntago dukwiriye kuba mu bintu ngo ukwezi gushire, amezi 2 ashire, amezi 12 ashire turi mu bintu bimwe. Icara hasi witekereze. Wowe Imana yahamagaye ni wowe ndi kubwira. Wowe uvuga yuko ufite urusengero usengeramo. Wowe uvuga yuko iwanyu muri abakristo, nawe ukabuzi kuri umukristo. Witekereze urebe uburyo wabayeho muri uyu mwaka watambutse. Nusanga ibyo wakoze wongereho ibindi byiza, ariko nusanga hari ibyo utakoze ukosore, ntitugahere mu bintu bimwe. Abacuruzi bafata ingamba z'ukuntu bazunguka cyane, abantu bagafata ingamba z'ukuntu bazatera imbere. Umwaka iyo utangiye ahantu henshi bafata ingamba z'ibintu biha intego y'ibintu bigomba gukorwa, ndetse no mu gihugu iyo umwaka utangiye biha intego ku buryo n'ibyiciro bitandukanye babyita nimba ari ukwesa imihigo, guhiga, hakabaho no guhigura imihigo. Niyo mpamvu niyo umwaka urangiye baraverifiya kugira ngo barebe yuko intego bihaye yagezweho. Niyo mpamvu ushaka kubabwira ngo mu murimo w'Imana hari inama ashaka kubagira, mbabwira ngo hari ibintu dukwiye guhindura bigahinduka. Kandi ndifuza ko tugira ivugabutumwa n'umurimo w'Imana mu byiciro bitandukanye. Niyo mpamvu nateguye iki cyigisho n'aya mahugurwa cyangwa izi nama, kugira ngo mbabwire ngo muri gospel hari ibintu dukwiye guhindura. Kandi impamvu mbivuga ni uko nabonye abandi bakora ibintu bisanzwe bo babigeze kure. Uburyo babikoramo ni uburyo bwabo, kandi nubwo uje no kubahemba babahijana ku ijana. Hanyuma ndumva nasoreza hano kino kiganiro mbararikira kugira ngo muzakurikirane ibyo biganiro by'ibintu dukwiye guhindura. Birashoboka ko nawe uziyumvamo, kandi nutiyumvamo kumva umuntu uzakimusunikira umubwira uti ibi bintu birakureba, tugira ibyo duhindura. Kandi nimbigisha nkababwira ibi bintu, ujya wihangana ubyumve, ntukavuge ngo ni ibyamamashariren. Ntago ari ibyamamashariren. Mubaye beza ntago bindeba, mubaye babi ntago bindeba. Mugiye mu ijuru nta kintu bimbwiye, mugiye ni kuzimu nta kintu bimbwiye. Mukoze ibintu bikabajyana muri gereza ntacyo bimbwiye. Kandi umva, wazamuka wamanuka, wabyibuha wananuka, wahaga wasonza, wabaho cyangwa wapfa, uko wabaho kose ndabizi neza ko nta ngaruka byangiraho ngewe. Nta ngaruka byangiraho. Ibintu byangiraho ingaruka ni iby'abana banjye nabyaye, sibyo? Niwumva rero nashishikaye nkaza hano kuri kamera nkakubwira nyamuneka bigenze gutyo, nutabikora neza niwe bizagiraho ingaruka, nge ntago bizangiraho ingaruka kuko ntago nasinye contract nawe. Ahubwo nuko umuntu yamaze kumenya ikintu cyiza aba yumva yabibwira abandi kugira ngo murusheho kuba beza no kuba mu buzima bwiza. Nta yindi nyungu rero mbishakamo, kugira ngo mube abantu beza bafite ubumuntu. Imana y'amahoro nibahe umugisha. Narindimo nko kugira ngo mbabwire intego y'ibyo mfite, mukomeze kugubwa neza mu mwaka mushyashya n'imiryango yanyu. Imana nibahe umugisha.